Yes, sereka tubasuhuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye, amakuru bari kuvugwa mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tubagezwa n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikana ndetse anavugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiye ureba umunsi wa video kandi kuri buti tukura ukore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe. Ndizera ko mwatangiye kugenda mubibona n'ibirori bidasanzwe byakorewe Muheto Divine, umukobwa wegukanye ikamba rya Miss Rwanda 2022 akaba ari bidasanzwe kuri we, aho bamwe mu bagize umuryango we bagize ibyo batangaza bidasanzwe ndetse bakagaragaza n'ibyishimo bafite mu mutima wabo. Nibyo tugiye kugaruka tubabwire ibyo bamwe mu muryango we batangaje bidasanzwe ndetse nuko kugeza ubu ngubu byifashe, dore ko Miss Ingabire Grace wegukanye ikamba rya Miss Rwanda 2021 yagize icyo amusaba ndetse n'impanuro zidasanzwe yamuhaye. Ibi byose nibyo tugiye kugarukaho, ngusaba ubane natwe maze wumve uko bimeze. Kandi niba ari n'ubwa mbere udukurikiye ukande kuri buti tukura ukore subscribe maze ubyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenza tubagezaho. Umuryango wa Miss Muheto Nshuti Divine wasa ke n'ibyishimo nyuma y'uko umukobwa wabo yambitswe ikamba rya nyampinga w'u Rwanda 2022 azamarana umwaka wose hari mu rukerero rwo kuri iki cyumweru. Nibwo Muheto w'imyaka 18 y'amavuko yahize abakobwa 19 bari bahanganiye ikamba rya Miss Rwanda. Byari ibyishimo bidasanzwe ku muryango we, inshuti, abo bakoranye ndetse n'abafana be muri rusange nyuma yo gutangazwa nk'uwegukanye iri kamba. Mu kiganiro abo mu muryango bagiranye n'itangazamakuru bavuze ko banejejwe no kuba umukobwa wabo yarambitswe ikamba nyuma y'urugendo rukomeye rwo guhatanira iri kamba yanyuzemo se wabo wari wanitabiriye ibirori byabereye mu ntare conference arena. Yavuze ko anejejwe no kuba umukobwa we atwaye ikamba kuko mbere yasaga n'utabyumva none akaba abigezeho. Yagize ati "Biradushimishije cyane, uyu n'umwana twafatanye kuva atangiye urugendo, ntabwo twari tubyizeye ariko Imana irabikoze. Mbere byabanje kugorana kuko we ntabwo yabishakaga, ariko dukomeza kumubwira ngo abikore bigeraho arabikora. Mu minsi ya mbere byasaga nkaho bigoranye, ariko ubwoba bugenda bushira bigera naho aratubwira ngo mundeke ndwane intambara yanjye, ubu ngiye kubikora none koko abigezeho, turashima Imana." Ibirera akaba ari byatangajwe na se wabo wa Nshuti Divine Muheto. Ibirera akaba bihurijeho na nyirasenge wavuze ko banezerewe cyane kuba umukobwa wabo yatwaye ikamba nyuma yo guhangana n'abandi bakobwa batoroshye mu bwiza, aho yagize ati "Turanezerewe cyane kuko kubona ikamba mu bana bangana kuriya basa kuriya mwabonye namwe ko ntabwo byari byoroshye, ariko ni ibintu by'agaciro kandi byasabye ubuhanga, ubwenge n'ubushishozi." Usibyeho mu muryango we kandi na Muyoboke Alexi wari umuyobozi we mwishusho Arts mwishusho Limited, aho uyu mukobwa yarasanzwe akora, yavuze ko abanyarwanda bakoze igikwiriye. Aho yagize ati "Abanyarwanda bazi ubwenge burebana kuva ku bwabo bazi ubwenge barabukoresheje kuva ku munsi wa mbere, ubu ndishimye cyane. Ureba mwana afite icyo avuze ku bakobwa b'abanyarwanda bose bigiriye icyizere." Muheto akaba yaratoranyijwe nk'uhiga abandi bakobwa 19 mu bwenge umuco, yabaye nyampinga wa 12 watowe mu mateka y'irushanwa ry'ubwiza ku butaka bw'u Rwanda. Akaba ari ibyishimo bidasanzwe kuri we ndetse no ku muryango nk'uko mwakomeje kugenda mubibona. Murabona ko yakorewe ibirori bidasanzwe ndetse akaba ari n'akanyamuneza kuri we ndetse no mu muryango we. Miss Ingabire Grace wari ufite ikamba rya Miss Rwanda 2021 yavuze ko yishimiye Muheto Divine wamusimbuye ndetse ibyo akagera n'ibyo ahurizaho na bamwe mu bakobwa bari bahatanye n'uyu watowe nka nyampinga w'u Rwanda. Uyu kimwe n'abandi bakobwa barimo abegukanye amakamba atandukanye bagaragaje ko banyuzwe no kuba Muheto ari we wegukanye ikamba ndetse bamwizeza ubufasha bushoboka mu gihe cyose yazabakenera. Yaba Ingabire Grace, Bahali Luti wegukanye ikamba ry'uwatinyutse kwigisha abagenzi be ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere, Salo Amanda wegukanye iryo higa abandi
kandi mu kugira impano na keza Mauricio wabaye igisonga cya mbere bigarutse biruturutse mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru nyuma y'ibi birori byo gutoranya mpinga w'u Rwanda 2022 Ingabire Grace yavuze kuri Muheto wamusimbuye aho yagize ati nishimye cyane arashoboye mu buryo bwose bushoboka gusa n'abandi bose bari bashoboye icyo namubwira ni ugushyiraho umuhate wo kugera ku nzozi ze kandi akanagira akanagerageza kwegera Imana izamuba hafi muri uru rugendo atangiye ni mu gihe bahari rutiwe gukanya ikamba ry'uwatinyutse kwigisha abagenzi be ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere yaravuze ko anyuzwe ndetse yishimye uko irushanwa ryagenze uyu mukobwa yabwiye Miss Muheto ko akwiye gukora cyane amwizeza ko igihe cyose azakenerera ubufasha bwabo bahari ngo bamukigikire ibi rero anabihuriyeho na Salo Amanda wegukanye ikamba rya Mr. Lenti wagize ati mu bakobwa 18 twari turi kumwe nabonaga buri wese aberewe n'ikamba Miss Muheto rero namwifuriza amahirwe masa kandi tuzamuba hafi uko azadukenera kose ni mugiye keza Mauricia wabaye igisonga cya mbere yavuze ko yishimye bikomeye kuba Muheto yegukanye ikamba rya Miss Rwanda ati Muheto ndamwishimiye nk'inshuti yanjye nabonaga ko akwiye ikamba ari mubereye pe Divine yari mwiza kandi yarakwiye ikamba kuturusha twese icyo namubwira n'amahirwe masa azakora ibintu bibereye igihugu kandi tuzahinduke inshuti Divine Muheto akaba yegukanye ikamba mu gihe bari bamaze iminsi bari mu marushanwa ndetse bakaba baratangaje Miss Rwanda nyuma yuko bari bamaze ibyumweru birenga bibiri bari mu mwiherero mu karere ka Bugesera mu ntara y'uburengerazuba mu mujyi wa Nyamata aho aba bakobwa bari bari mu mwiherero aho ku itariki ya 19 aribwo ibirori byatangiye byo byagitangiye ndetse biza kurangira uyu nshuti Divine Muheto ariwe mukobwa utowe ndetse akaba ari n'umukobwa wari wishimiwe n'abatari bake dore ko uko kwishimirwa kwe byamuhesheje kwegukana ikamba rya Miss Rwanda ndetse n'ikamba rya Miss Popularity cyangwa si ikamba rihabwa umukobwa wakunzwe n'abatari bake dore ko uyu yatangiye kumenyekana ndetse no gukundwa guhera ku itariki ya 30 Mutarama 2022 ubwo yitabiraga amajonjora yo mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda aho uwitwa Miss Mutesi Jolly yavugaga ko ari mwiza kuva icyo gihe abantu batandukanye ku mbuga nkoranyambaga batangiye kugenda bamuvuga ndetse banamugarukaho ibintu byakomeje kugenda bimuzamurira igikundiro ndetse n'abantu benshi bakagenda bamwifuriza kuzagera kure aho byaje kurangira mu rukerero rwo ku cyumweru ku itariki ya 20 ariwe wegukanye iri kamba kuri ubu ngubu ibyishimo bikaba bikomeje ndetse n'umunezero yaba kuri we inshuti imiryango ye ndetse n'abandi batandukanye bashyigikiye uyu mukobwa dore ko nawe yafashe umwanya ashimira buri wese wagize uruhare kugira ngo abashe kugera ku nzozi ze zo kwegukana iri kamba rya nyampinga w'u Rwanda 2022 ngayo nguko ndagushimira cyane gusabe niba ari ubwa mbere dukurikiye ureye munsi ya video kandi kuri buti tukura ukore subscribe maze biyongere mu muryango mugari w'ababana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe turabakunda cyane.